Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje mwene datagira ugira vuba vuba uduhiyo subscribe kugira ngo uryoherwa no kumva neza amakuru yacu uri mu bantu bamwe bamaze kwiyandikisha no gukanda subscribe noneho ubundi uje ubasha kukurikirana neza amakuru yacu nta mpungenge ndetse ikindi cya kabiri nta nukubaza ati bite hano uhari nk'umujura habe na gatoya icyo gihe nuko uzaba waramaze kwiyandikisha urakoze cyane kubera wabikoze jyewe ngiye kwihuta cyane noneho ndebe ukuntu nahita nkora ibishoboka byose nka kugeza ingingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru reka twirukanke tugere mu kibuga cy'imirwana hano muri Ukraine mu kuva i Moscow kuva i Moscow yengeye uyu nguyu ni umuyobozi ushinzwe Gazprom yo mu gihugu cy'u Burusiya ndetse nawe akaba yahawe izindi nshingano zikomeye cyane zirimo kuba nanone hagomba kugerageza gushaka abakozi bakomeye cyane bagomba noneho gutangira kuzajya bakurikirana iby'uruganda rwa nuclear urunguru rwa za Polizizia ibingibi n'ubyumva utekereze yuko mu byo mu Rusiya yashakaga gutwara Ukraine ko ashobora kuba yaravuze gutwara za Polizizia uruganda karwihorera uruganda ni rwo yarahanze amaso narwo mu byagombaga gutwarwa mbere na mbere rugikubita rurimo rero niba wari umufana ukeka yuko uru ruganda mu byo Putin yatwara yashobora kurusiga aho waba wibeshye urumva ko yamaze Putin yamaze kuteguza umuyobozi wa Gazprom yinjiye niyo mu Burusiya amubwira yuko agomba mu byo bagomba gukora byavuba vuba bagomba gushaka abakozi bagomba kuzajyanwa muri za Polizizia bakabayo ndetse bakagerageza kwinjira gahoro gahoro mu ruganda bakabasha kumenyera gukorana n'abakozi ba Ukraine nyuma bakazagenda babakuramo ngayo nguko ntuje kure ndaje nyakuramburira makuru tuba turi nayo narababwiye turabambere ndetse tukanikurikira mwebwe mu byanga muzahera muri urugo twebwe turabiza makuru tuba dufite nta bandi bantu baba yafite muve kuri abo ngabo baririmba mama wararaye uyu munsi basuvuga makuru bavuze ejo bakomeza basubiramo twebwe turabiza digitale reka twihute cyane niba uherereye muri leta zuzu umwe za Amerika ndetse ukaba ariho dukurikiranira gatanu kuri gatanu tuguhaye ikaze ushobora kuba uri muri Nevada cyangwa ushobora kuba uri muri New York cyangwa ushobora kuba uri muri Washington DC ukayangwa se ukaba uri hano California Georgia tutibagiwe Miami ndetse na Chicago Ohio Dayton na South Dakota na Houston hose hose na Boston aho hose hose hari abantu b'abanyarwanda mudukurikirana guys tubahaye ikaze turabemera cyane mujye mudufasha mu sharinge kuri ayo makuru niba twemeranya gatanu kuri gatanu muzamukoze igikorwa kinini cyane reka twihute tujye mu makuru reka turebe ukuntu amabwiriza y'umuyobozi wa Gazprom yamaze guhabwa yuko agomba kugera gushaka abakozi igitaraga vuba na bwangu kugira ngo azarebe ukuntu yakohereza abakozi bazakora muri uru ruganda rwa nuclear iyi ngiya za Polizizia icyo nakubwira cyo ntabwo ari buri muntu wese ushobora kuza avuga ngaje gukora mu ruganda ibi ngibi baba bagomba kubanza kureba umuntu ufite imbaraga umuntu ufite intege afite n'ikintu ashobora kuba yasobanukirwa kuri nuclear power plant ntabwo ari buri muntu wese uzana ukamukubitaho nibo bantu bamwe bagomba gushaka kugira ngo babazane noneho ubundi babashe kuba bashobora kuba bakomeza gukora akazi nk'akari gasanzwe abanya Ukraine bari bari gukora hari andi makuru avugwa yuko hari amakuru abarusiya bashakaga ku muyobozi w'uruganda za Polizizi ndibaza ko aya makuru nayo bahayeho mbabwira yuko yuko ingabo z'abarusiya zataye muri yombi uyu muyobozi w'uruganda za Polizizia rero hari andi makuru yatugezeho avuye ahantu hizewe avuga yuko uyu mugabo nawe kugira ngo atabwe muri yombi hari ibyo hari information bamushakagaho
ndetse kubyerekeranye n'uru ruganda uyu mugabo mu busanzwe agira amagambo makeya ntabwo akunda kuvuga ibintu byinshi rero yabimye amakuru kuva kera ntabwo yigeze agerageza kuba yatandukira ngo ajyeho amakuru ku batari baramuhaye akazi ahubwo icyo yakoraga yaracecekaga akabima amakuru ari nayo mpamvu bivugwa ko ariyo mpamvu ashobora kuba yaratawe muri yombi no kugeza ubu babenshi bakaba batamuci ryera batazi neza ahantu yabafungiwe ayo na makuru yasohowe n'ikinyamakuru The Reasons arimo kuvuga yuko ashobora kuba ari gutotezwa ndetse arimo kubazwa ibibazo byarimwe na kabiri kugira ngo agire ibyo abasha gusubiza rero urumva uyu mugabo ndetse n'abandi bakozi bakora muri za Polizizia n'abantu bamazemo imyaka kandi bafite ikintu ibintu binini ibintu byinshi bazi muri runo ruganda rero utashobora guhita buke mu gitondo ngo birukane ikindi nakubwira cyo nuko abakozi bose bari muri runo ruganda baracungirwa hafi n'ingabo z'Abarusiya kubera yuko bazi neza yuko bashobora kureba ku ruhande gato abangaba bakaba banyeganyeza anteni cyangwa bakaba bakanda fizibure ikaba yakora siriku igatwika mu bindi bice Uburusiya buvuga ko bya Polizizia izakomeza guha umuriro muri bino bice byose bizaba byarigaruriwe n'Abarusiya ati ibyo ngibyo bya Polizizia nibyo izagiha umuriro ahandi mu bindi bice byerekezwaga muri Ukraine ngo bazahita bawuhagarika hanyuma bamaze kwinjizamo abakozi babo babandi babanya Ukraine baravuyemo byanze bikunze ngo bazatangira gukoresha umuriro wabo uza muri zino ntara enye nkuko bigaragara ngayo nguko ndibaza noneho ubashije kubisobanukirwa fresh ukuntu bimeze amakuru ari za Polizizia kugeza ubu uyu mugabo wari uyoboye uru ruganda rwa za Polizizia Ukraine iracyamusaba ariko abarusiya ntabwo bavuga baracecetse bararuciye bararumira ntabwo bari kuvuga ahantu yaba ari iyo nkuru ndibaza muyibuka yitabwa muri yombi irye reka tumukurikire Iholi murashovu uyu nguyu niwe directeri cyangwa se n'ushaka umwite CEO w'uruganda rwa za Polizizia ubu n'ubugire bwa kabiri uyu mugabo hatabwa muri yombi ubwa mbere mu kwezi kwa kane haciyemo ukwezi uruganda rwa za Polizizia rwafashwe n'Abarusi uyu mugabo bamutaye muri yombi bari bafite ibyo bashakaga kumubaza Abarusiya baramufata bajya kumubaza ibyo bashakaga kumenya kubijyanye na runo ruganda ikigaragara cyo uyu mugabo ngo avuga amagambo make nta kintu na kimwe yigeze atangariza Abarusiya kuko baramufunze hafi umunsi wose bageze aho baramurekura bamaze kumenya yuko uyu mugabo ari ufite password ya runo ruganda rwa za Polizizi mu yandi magambo uyu mugabo nkuko mureba urwo ruganda rwa za Polizizia aho mu mafoto ni ukuvuga yuko ari we ushobora kuba abakozi hafi ya bose ari ubaha amabwiriza akababwira ati nufata aha biragenda gutya nugira gutya ibi biragenda gutya nugira gutya umuriro urawohereza ahangaha na uyu mugabo niyo mpamvu bagezeho baramurekura ibintu byatangiye kuzambazamba bahita bamurekura arata rero ubu ngubu inkuru ihari yabaye kimomo ndetse irigiye gutuma intambara ikomeza cyane naho Ukraine yamenye yuko uyu mugabo Iholi Murashovu bamaze kumuta muri yombi bahita bitera hejuru ndetse baravuga bati byakwanga byakunda tumubone yapfuye cyangwa ari muzima Iholde Murashovu turamushaka Ukraine yasaze iravuga iti byanze bikunze bagomba kubona uyu mugabo uyobora uru ruganda rwa za Polizizia ndetse nakwibutsa yuko aba hano muri za Polizizia hari namakuru yane nirabahaye ingabo z'abanya Ukraine zafashe umujyi ukomeye cyane hano muri za Polizizia ndetse abarusiya bari bawurimo bagahita bavayo ibi byose byabaye nyuma yuko ingabo z'abanya Ukraine zari zimaze gufata uyu mujyi noneho zigahita zirukana abarusiya bakawuvamo rero
haciye amasaha makeya mu gitondo cya kare nibwo uyu mugabo bari batangiye kumurya runono akigera ku ruganda rwa za Polizizi yahise ahagera bahita bamufata bamufunga kandoyi bamushira muri za modoka z'amavigo ziba zirimo fime bamwicazamo nituvuga izo modoka nawe ushobora kuba uzizi murabizi mu bihugu bituyemo ukuntu abantu bajya bashimuta abandi kenshi cyane bakunda gukoresha izi modoka bakakunagamo iyo ugeze imana ntibakwambika igitambara ku maso byose tuba tubizi ugira imana bakakujyana ureba ariko kenshi bo bagushimuse nkuko bakagukubita muri izi modoka z'amavigo y'umukara kenshi ugenda usenga imana uti imana undamire kuko byanze bikunze ubushobozi burimo hagati y'ibintu bibiri kuba muzima no gupfa rero uyu mugabo nawe niko yatwawe nyuma yuko bamujyanye ntabwo higeze hongera kumvikana na gatoya inkuru ye rero kugeza ubu ngubu ubwo abikinyamakuru the reasons cyageraga kuri uru ruganda hari umunyamakuru wagiye kwashaka makuru yaganiriye na bamwe mu bakozi babonye ifatwa ry'uyu mugabo bakomeje avuga ko we rwose yarari muri parikingi uwo ni umukozi ushinzwe kuparikisha imodoka zikora kuri runo ruganda yavuze yuko imodoka ya shebuja yaje ikimara guhagarara avuyemo nyuma ari kwitegura kujya mu biro ariho abarusiya baje baramufata ndetse akaba yafashwe n'abasirikare bamwe mu barusiya basanzwe barinda uru ruganda bagahita bamufata bahita bahamagaza imodoka vuba na bwangu iyo ngiyo y'umukara bahita bamunagamo baramujyana ariko nibwo uyu mukozi yavugaga yuko babanje kumuhambira kandoye ndetse bagahita bamwicaza muri iyi modoka baramutwara kugeza ubu rero biravugwa ko uyu mugabo ashobora kuba hari abakozi bakora muri runo ruganda za Polizizia yabujije kujya mu matora yo kujya kwivangavanga n'abandi batoraga kugira ngo iyi za Polizizia ijye ku ruhande rw'abarusi uyu mugabo we kuva mbere hose ni umugabo wa Vladimir Zelensky ndetse ni umugabo w'inshuti ye cyane ari nayo mpamvu yabara imyaka myinshi cyane yarayima ayobora uru ruganda rero bikaba bivugwa ko ashobora kuba akurikiranywe hibyo abikaba ari ibikekwa ntabwo tubiremezwa yuko ari byo bamutwariye ariko mu makuru aturuka aho ngaho bivugwa yuko aba bakozi baza Polizizi ubwo bavugaga ubwo byavugwaga yuko abandi bajyaga mu matora abangaba ba ruganda za Polizizi basaga n'abari mu gihugu cyabo batigeze rwose bagerageza kwivanga cyangwa mu kujya kwiterera hejuru muri aya matora bose nta n'umwe wigeze ujya gutora bigize nk'abantu bari mu kazi badafite umwanya wo guhita bajya muri aya matora yari arimo kubera hano muri za Polizizi Ukraine ikimara kumenya yuko uyu mugabo Ihori Murashovu yatawe muri yombi n'Abarusiya yakaniye iravuga iti uko bigenda kose tumubone yapfuye cyangwa ari muzima turamushaka ati Abarusiya nibataduha uyu mugabo wacu byanze bikunze turabatsaho umuriro ndetse n'uwo batigeze babona bajya bavuga ko wabaho umuriro utazima nabo bitegure yuko byanze bikunze aho bari hose turi bubahige bukware kugeza tubonye uyu mugabo Ukraine yakaniye iravuga iti mpaka Ihori Murashovu agomba kuboneka byanze bikunze agasubira mu kazi ke hariya za Polizizi niyo mpamvu kugeza ubu nta makuru yandi arigera atangazwa yenda ngo avuge yuko uyu mugabo yaba aherereye ahanga Uwiteka akomeza guhezagire jyewe ndaharindaje mu yandi makuru.